60 abaje bakiya n'abashumba be. Izo nzugo zimaze kuzura kuzigenzura bazishinze umugore yitwaga Mukarukaka wari wasushefu rwa Nyabugigira wayoboraga umusozi wa Nkanka akaba mwene se wa Rwagataraka umukwe wa Musinga. Kanjogera n'umuhungu we ngo ntibigeze bamenya umugambi wari uri gutegurwa kugeza ku munsi guverineri Vuaze yabibabwiye aba amasaha 48 hari baho umunyamahanga wanzwe n'igihugu. Ngo Musinga akimara kumenyeka ko yakuyeho kandi yakiriwe i Kamembe yagaragaje ko ari imfura koko. Ngo nta mahani yateye kandi yabishaka yari kuyatera kuyahusha bikaba ingora bahisi. Ngo yabanje gusezera ku bagore be n'abakunzi be ku itariki ya 13 Gushyingo muri umwaka wa 1931 abaririmbira indirimbo yuzuye amaganya. Amwe mu magambo yarayikubiyemo ngo yagiraga ati nari rugwiza kurinda namenyaga imfubyi ngakiza abababaye batera mbabazi inkumi zikowe bagore bamariza mubeho neza ginciwe ntagira igicumuro habe na gitoya mbandoga Karinga nayo Karinga yavunye imirishyo nayo ndamutse yabuze imitsindo ngiye ishyanga inyuma y'ishyamba aho bagera ntibagaruke size ibitenga bitagira umutemeri siga imfubyi zitagira kirera size Rudahigwa na Rwigemera. Iyo ndirimbo ngo nigaragaza ko Musinga yavuganaga agahinda n'umubabaro mwinshi. Ku rupapuro rw'191 ku gitabo cyiswe Yuhi wa gatanu Musinga rugwiza kurinda umwami w'u Rwanda mu nzira z'ubunyereri, abanditsi Gasake Agustin na Dogiteri Gatera Frederico bavuga ko imikarago y'iyo ndirimbo bayikuye mu gitabo cy'umusizi utazwa amazina kuva ku rupapuro rwacu rwa 94 kugeza ku rwa 95. Nyuma y'amasaha 48 rero umuzungu witwaga Bwanakweli ariyo witwaga Reynolds wayoboraga intara ya Byumba niyo waje gusohora Musinga na nyina munsi. Ngo icyo gihe yaraherekejwe n'ingabo 64 zo muri teritwari ya Sirida zagose ingoro ya Musinga. Ngo yinjiye mu nzu yitwaga Ihangiro abwira Musinga ati ubu tujye kubwira nyokaze mugende Kamembe ubwire n'abagore bawe turabizi ko ari barindwi kandi mugire vuba. Abahitsi barangije kwitegura. Ngo Musinga yagize ngo arabaza ibisobanuro Bwanakweli aramuzibya ati ceceka ntacyo mbaza ni mugende Ishangugu ibindi tuzabikubwira ugezeyo. Musinga rero ngo yaragiye abibwira nyina Kanjogera ngo ararakara ati reka batwice kuko nicyo bagambiriye reka batwikira ahangaho kujya kutwikira Kamembe ubu ntawe bitaniye no gupfa. Ngo Musinga yagerageje kumvisha nyina ko bitari byiza ko bamenera amaraso yabo mu gihugu nkuko amabwiriza yagengaga ubucengeri yabivugaga. Icyo gihe ngo Kanjogera yaramutsembeye. Musinga agaruka kubwira Bwanakweli ko nyina yabyanze ngo Bwanakweli amutuka mu Giswahili ngo ni igicucu. Byaratize Bwanakweli abwira umwe mu basirikare yurira inzu ashikuza agasongero ko ku ngoro ya Musinga akajugunya ku birenge bye ngo aramanuka ageze hasi. Bwanakweli amutegeka kurandura ibikingi by'amarembo abiterera ku birenge bya Musinga. Ngo kukarubana imbere y'urugo hari huzuye imbaga y'abaturage benshi bari bumiwe ntihagira n'umwe wegura umuheto n'imyambi wenda ngo abizire. Babanditsi Gasake na Gatera ku rupapuro rw'191 rw'igitabo cyabo bashyizeho igitekerezo cyabo bwite bagira bati turetse n'agasuzuguro karenze ukwemera ubusanga mu muco wa Kinyarwanda cyaraziraga kurandura ibikingi by'amarembo y'urugo bene rwo barurimo. Ngo kirazira kandi kikaziririzwa kurandura agasongero k'izitari yawe bene yo bayituyemo. Bwanakweli rero ngamaze gukora ayo mahano yinjiye mu nzu ya Kanjogera amutuka mu Giswahili utwebwe ntago turi nka kiriya kigoryi cyawe waruze haguruka mugende Kamembe ingoro yanyu yabaye itongo agasongero n'amarembo nabishenyi haguruka ugende. Mukanjogera bamubwiye ko umuzungu yakoze amahano nibwo yemeye gusohoka ariko ababaye. Naho Musinga we ngo yasohotse arira by'ukuri amarira mutimba ku matama. Ibyo byabaye ku itariki ya 14 Ugushyingo umwaka wa 1931 mu masaha ya 3 za mu gitondo. Professeur Nyagahene Antoine muri cya gitabo cye yise Uburezi Ubuhanga n'Umuco ku rupapuro rwacyo rw'128 yabyanditse atya isaa 4 zuzuye nibwo umugende w'abantu barengaga 700 barimo abikoreza 450. Ingobyi 6 zari zihetse abana zijya imbere hakurikiraho ingobyi 7 zihetse abagore hakurikiraho ingobyi ya Musinga nyuma hazi ya Kanjogera hakurikiyeho abikorezi ba Bwanakweli abari ujya inyuma yabo ahetswe n'indogobe akikijwe n'umutwe w'ingabo zari zambaye amakabutura zifite n'imbunda. Aha rero Nyagahene yanditse agira ati kuko ingobyi yari ihetse Kanjogera ariyo yaherutse uwo mugende ikajya inyuma y'umwana we n'abakazana n'abuzukuru nuko se mu muco wacu umuvyeyi yagenda inyuma y'abana be. Icyo ni ikibazo bibajije. Ngo basohotse mu murwa mukuru Nyanza rero berekeje uburengerazuba bakishijwe n'ingabo zari ziyobowe n'uwo muzungu bashambagizaga Bwanakweli ariko ubundi akaba yaritwaga Reynolds. Ingobyi yari ihetse Kanjogera ikirenga ku irembo. Ngo Bwanakweli yatanze itegeko ryo gusenya amazu yose y'ibwami hagasigara ari itongo. Yapfuye kubivuga mu kanya gato maze abaturage biroha mu mazu ya Musinga barahasahura biradogera. Ibintu byose byahindutse umusaka hasigara igiti cy'umuvumu cyari ku irembo cyitiriwe Rwakagara kuko batashoboye kukirandura cyangwa se kugitema. Sajije amahanga imfura zigashirira ku muheto siryo ryatwibagije gakondo yacu tugasigara duteranywe n'indimi z'amahanga siryo ryatuzaniye ibyirori maze ritugira abatsirimu ababyeyi bibagirwa gucunda ahubwo impamba nzanye n'ubutubutse umuti turanga nk'abanyarwanda n'urukundo ruruta byose.
baryamanisha na bagenzi babo. Si iryo ryabujije abana kubaha ababyeyi, rikabuza ababyeyi gukunda abana babo. Si iryo umwera yatuzaniye twigisha urwango, tukanga ibyacu byera, tukemera ibyo bye binuka. Ahubwo impamba nzanye ni ukugutaramira mu njyana no mu rurimi gakondo bituranga. Abanyarwanda dukomera ku muco gakondo nk'Abanyarwanda, ereganirwa rurimi ruturanga. Abanyarwanda dushyire hamwe twunga ubumwe nk'Abanyarwanda. ngo Musinga yari umwe mu bami bari bakize cyane. Yari afite amafaranga, akagira amahembe y'inzovu, impu nziza z'ingwe cyangwa se urusamagwe n'ibindi bintu byinshi by'agaciro abadagi bari baramusigiye, ari nayo mpamvu bari inshuti ze. Abashoboraga kurwana ku mabanga y'ibwami bose icyo gihe bari baraciwe, barimo Gashamura ka Rukangira-shyamba wari umweru wari ushinzwe imihango y'umuganura, Nyamuhenda wa Kajeje wari umurinzi w'ingoma y'Ingabe, Bandora wari umujyanama w'umwami n'abandi benshi bari amaboko akomeye ya Musinga. Abazungu bari barabamukuyeho, bamwe baricwa abandi baramuhinduka. Wari n'umwe mu batwari wahoze ari inshuti y'abamusezeyeho muri aya magambo, ngaramubwira turabeho Musinga turagukize. Ibyo mwabisanga muri cya gitabo nababwiye cy'umwanditsi Louis Doracje yise Rwanda ancien et moderne, cyanditswe mu 1939, bikaba biri ku rupapuro rwacyo rwa 537. Musinga yajyanye agahinda kenshi, uretse kuba abana be bato barabonye ibyo bintu se yakorewe, n'abagore be bamwe ntabwo yajyanye na Bikamembe. Mu kinyamakuru cyitwa Dialogue nimero special 188 ku rupapuro rw'192 bavuga ko abagore bakuru batajyanye na Musinga mu rugendo rw'amagume ari uwitwaga Nyirakabuga nyina wa Bakayishonga na Rwigemera, Kankazi nyina wa Rudahigwa, witwaga Kagisha Monika wasigaranywe n'umushefu witwaga Nturo. Nayo imaze gukomeza kurya abana ba Musinga bamanya ku kagambane kakorewe se bakiri bato, ko batubwira ko muri uwo mwaka 1931 Ushayije yari afite imyaka 8, witwaga Mukangira yari afite imyaka 18, witwaga Nkuranga yari afite imyaka 15, witwaga Nkirenke yari uruhinja rw'amezi 4, witwaga Ruzindana yari afite imyaka 2, witwaga Subika yari afite imyaka 2 n'amezi 7, witwaga Nkurayija ari uruhinja rw'amezi 5, witwaga Bagambake yari afite imyaka 9, na witwaga Masabo yari afite imyaka 8. Ku rutonde rw'abana batajyanye na Musinga harimo Rudahigwa Charles Pierre wahise yimikwa akaba umwami, Etienne Rwigemera, Specioza Mukabayojo, Musheshembugu, Munonozi, Rudacyahwa, Badakengerwa na Bakayishonga. Urugendo rwabo rwabaye rurerure, ngo rwamaze iminsi 40 nk'iya Yezu mu butayu. Igihe turi kumwe mama we cyose we rushogongerwa. Urugendo rwo kuva i Nyanza ku Gikamembe rwabaye rurerure ku mpamvu zitamenyekanye, ku buryo ngo rwamaze iminsi 40 nk'iyo Yezu yamaze mu butayu. Urugendo rwa Musinga n'umuryango we rwamaze iminsi 40 ko bahagurutse i Nyanza ku itariki ya 14 Ugushyingo mu 1931 bakagera i Kamembe ku 25 Ukuboza mu 1931. Abanditsi Gasatya Agustin na Gatera Frederico ku rupapuro rwa 210 rw'igitabo cyabo bavuga ko babaje neza umusaza witwa Nyampeta Boniface uko bagendaga, ngo basobanurira ko bafataga igihe gihagije cyo kuruhuka, hakaba naho bamaraga icyumweru cyose, uretse gusa ingorane zo kugenda mu mvura nyinshi y'umuhindo kandi ahantu babaga bataza amayira yabo. Ngo mu rugendo rwabo rurerure kandi rugoranye, Musinga n'abagore be n'abana be bari bamuherekeje bavuye i Nyanza banyura ahitwa mu Nkobwa za Gishike, bahavuye berekeza ku cyambu cya Rurangazi ku ruzi rwa Mwogo munsi y'umusozi wa Cyarwa. Ngo bakikiye umusozi wa Kami baterera igihara, bukeye bambuka umugezi wa Rukarara mu cyambu cya Manwari, baruhukiye mu bwiza bwa Jenda bahavuye berekeza mu mariba ya Nzavu aho mu mibande y'imisozi miremire ya Bunyambiriri. Mu banyaga Nyampeta Boniface avuga ko Musinga yari agiye kunyura inzira y'amazi Rubengera aturutse muri Nyantango na Bwishaza. Abazungu barabimenye maze bamugarura ageze ahitwa mu Rugabano. Musinga ngo bamuzamuye mu mikoni ya Tongati umusozi uri hakurya ya Birambo berekeza Imwendo, bavuye bakomereza igisayura mu karere k'Itabire bazamuka umusozi witwa Tema ubu ni mu karere ka Karongi. Ngo nko kuri uwo musozi muremure wa Tema abahetse ntibashoboraga kuzamuka mu Bunyereri kandi harimo abagore bahetse abana b'impinja.
byabaye ngombwa ko Kanjogera na Musinga bagenza amaguru baterera uwo musozi muremure umeze nka Karuvariyo yavuzwe mu rupfu rwa Yesu. Bamwe mu bahoze ari ingabo za Rwabugiri bari batuye Bubazi mu Bwishaza bamenye ko Musinga atamerewe neza aho mwitabire bitoramo abagabo bake bashorera inka z'imbyeyi n'inyana zazo, abandi benshi bikorera inkangara z'amafu y'amasaka n'inzoga. Ngo baturutse ahitwa Nyarubuye kwa Rwamararo wari umugaragu wa Rwabugiri mu rugo rwe rw'Ibubazi, bagenda umucyamo wa Bwiza na Kagunga, bahinguka ahitwa mu Ryampani na Nyarushekera hafi y'umusozi wa Karongi, bagaruka mu mpinga ya Tema ariho bahuriye na Musinga. Aho mu mpinga ya Tema rero niho Musinga yavugiye ijambo rikomeye ngo umwanzi aragaterera Tema nta mpamba. Barahavuye ngo bakikira ishyamba rya Mishashi berekeza Ikiya na Kagunga Ikarengera, bukeye bakomereza hakurya ya Kirimbi ku musozi wa Hanika, hakurikiraho Jite y'Imubumbano no kwishara na Nyamasheke. Bavuye barara kuri Jite yubakishijwe na Rwagataraka ahitwa mu Bushenge, bukeye bataha kuri Jite ya nyuma ahitwa ku Gitabagire i Kamembe. mama nahiwawe nyiramibambwe mama iwawe ho ndahazi mama Kabuye na Kajabana mama Murambize na Muhora mama Beramvura se na Gasata mama ngahiwawe nyiramibambwe mama iwawe ho ndahazi mama Dora gacumu se na Kamonyi mama ingingo na Rogobagoba mama inginga se na Kinyambi mama iwawe mundanyerera mama gacubi na Marebe mama igishube ni cyamuganza mama urwonga warezi n'urwa muganza mama ngwera ni amayunzwe mama ngahiwawe nyiramibambwe mama. Kabagaye ko Musinga yari kumwe na nyina Kanjogera, abagore be 7 n'abana be ndetse n'abagaragu 60. Ngo yari yitonze cyane yigunze, ababaye cyane kubera ibyemezo bamufatiye, akifuza icyagarura Abadage. Yari afite kandi amabwiriza bamuhaye yagomba kubahiriza, atayubahiriza bakamufunga. Ntabwo yagomba kuvugana n'abaturanyi be, ntiyagomba kugira uwo yakira cyangwa se wacumbikira atabiherewe uburenganzira. Yagomba kwitaba buri munsi saa 3 ku biro bya administrateur wa territoire ya Shangugu witwaga Bwana Bourgeois. Professeur Dr Nyagahene Antoine avuga ko Musinga ariwe mwami wahindutse umuhinzi. Umuhungu we Karoli Mutara Rudahigwa yaba yarahaye inka 363 zo kumufasha kubaho i Kamembe, amwemerera amafaranga 2,000 yo muri icyo gihe yo gutunga umuryango we. Ngayo mafaranga niyo Musinga yahembaga abakozi be ba Nyakabyizi. Iyo abakozi ba Musinga batindaga guhembwa, bajyaga kumurega kwa Bourgeois agatuma kuri Rudahigwa ngo yohereze amafaranga. Musinga akaba ari mwami wa mbere muri Afurika ndetse yemwe no ku isi hose wahiritswe ku ngoma agahinduka umuhinzi. Mu Kamembe Musinga yakomeje gusuzugurwa bikomeye n'abamurwanyaga. Umusaza Nyampeta Bonifasi avuga ko ngo rimwe umugaragu witwaga Ntacyabukura yaramukije Musinga amubwira aturaho Shamusi, byari igitangaza, byari ishyano rwose. Ngo Musinga yaramusubije mu kinyabupfura n'umutuzo mwinshi ati ndaho ndahimbwa amaboko. Uwo mugabo ngo yabuze icyo avuga, Musinga aramubaza ati surinde ko ntakumenya. Ngo nuko aramubwira ati gende Rwabugiri. Icyo gihe Musinga yari yamiriye araseka cyane ati yamaye inka Rwanga kugwabira. Ati niko sha Rwabugiri ko yagiye mu ijuru ari inzo bidahanda, yageze yahinduka inturugunyu nkawe. Niba muri iryo juru ryanyu murata ari uko hameze, sindegiyemo murakanyagwa na Rwabugiri. Iyo ntumwa rero yabuze ikivuga, maze ngo Musinga muzimana inzoga y'ubuki aranywa, amaze guhaga avuga ko ari shebuja wari wamutumye ayo magambo agira ngo arebe ko arakara. Icyo gihe ngo hari mu mwaka w'1932 Musinga yakomeje guhurika kuko ngo witwaga Rukemamunzi rwa Gashonga yamenye amata ya Musinga. Muti gute rero? Rukemamunzi rwa Gashonga yayoboraga igikingi cya Munyovu ahahoze ari komine Gisuma, akaba yari umwanzi ukomeye wa Musinga. Umunsi umwe rero ngo yahuye n'abaturage bari bavuye ku Kibuye bazaniye Musinga amata, bahurira ku mugezi wa Karundura hafi yo kw'Iryazo na Nyamasheke, arayabambura ayamena muri uwo mugezi. Ngo bagiye bababaye cyane bageze i Kamembe babibwira Musinga. Musinga biramubabaza cyane. Ngo yatumye kuri Rudahigwa intumwa, igeze Nyanza isanga Rudahigwa yagiye Isave imukurikirayo, imubwira iyo nkuru. Twarakiye mu gitondo Rudahigwa azindukira Icyangugu, ahamagaza uwo Rukemampunzi mu biro bya Bourgeois, arabwira ati nimuze tujye mu isoko. Ngo barahageze Rudahigwa akoresha inama, abwira abaturage bose ko Rukemampunzi anyazwe inka zose ndetse n'umusozi wa Munyovu yayoboraga. Icyo gihe ngo bamufunze n'iminsi 6. Aho ngaho i Kamembe niho nyina wa Musinga Kanjogera utarukira umugabekazi yapfiriye. Wari ku itariki ya 2 Ukwakira mwaka w'1933. Bamaze kubona ko Musinga abaturage bari bakimukomeyeho ndetse bakamutura inzoga n'andi makoro,
mwaka w'1939 babwiye Bourgeois wayoboraga teritwari ya Shangugu ko Musinga asigaye yakira abashi akabacumbikiriwe kandi Kabiru bamwe bongeye kumuyoboka. Bamureze ko asigaye abona amaturo yaturukaga ku Kibuye ndetse no mu Bugoyi, bavuga ko iyo basohotse iyo bataha bishimye kandi ko bagishaka Ubudage na Hitler inshuti ya Musinga we yitaga Hitimana naho Abadage akabita Badaha. Kore nuko baje kumucira imoba muri Kongo mwaka w'1940 uwo Bourgeois n'abandi bazungu bafashe icyemezo cyo kumujyana ishyanga kure aho atagomba kongera kubona umuntu n'umwe w'i Rwanda wamusura. Bikavuga ariko kubwo bashaka kumujyana muri Kongo, Musinga ngo yinjiye mu modoka yari ivuye i Bukavu ije kumujyana i Buvira, afata inkoni yayikubita ku mapine, umushoferi agerageje kuyatsa biranga. Umwe mu bamurwanyaga ngo yongorera abazungu ati ni mumwambura iriya nkoni niyibamo imitsindo ye. Musinga ngo bayamubonye abongorera aramuhamagara amuremboza ati mwe nungutumye. Gucyo gihe yaramubwiye ati ndakuvumye ntukagire kivurira nkanjye kandi uzantanga gupfa wambwa we. Abazungu babonye Musinga banguye iyo nkoni ngo ayimukubite bahita bayimwaka maze bayihisha ahantu hatamenyekanye. Musinga aramubwira turabeshya sha njyanye itabu uzazana umuriro. Hanyuma rero icyo gihe ngo yurizwa imodoka aragenda, iyo modoka yambuka Bukavu ku gasozi ka Nyawera ikomeza mu kibaya cyose cya Rusizi Nyangezi iruhukira Buvira aho Musinga yamaze icyumweru kimwe gusa, hanyuma bamuriza ubwato bwamujyanye Imoba ku gasozi k'Abatabwa. Kuko Musinga yagiye ntiyajyana n'abana be bose cyangwa se n'abagore be bose muri Kongo, bamwe bakaba baragiye basubira mu miryango bakomokagamo, bamwe mu bana be bagaruka i Nyanza kwa Rudahigwa, abandi baherekeza Musinga Imoba akamurika zimirira mu Kabindi yongiye Imoba. Uyu wa gatanu Musinga yatanze afite imyaka 62 ku itariki ya 25 kuza mwaka w'1944 ku munsi Yezu yavutseho. Hari hashize umwaka umwe gusa Musinga avuye i Kamembe no kuva mu mwaka w'1941. Bari ngukora inshuti bakunze ba Radio Rwanda ni mukomeze mugubwe neza. Tubashimira cyane uburyo mutajya mukunda inshinge z'amaradiyo mwiguriye ku mirongo yose Radio Rwanda yumvikaniraho hirya no hino mu turere tw'u Rwanda uko ari 30. Dushimire cyane kandi abantu bumva ikinyarwanda batuye mu karere u Rwanda ruherereyemo kuko ni miliyoni nyinshi dutaramanye muri iki gihe. Twongere dukomeze abaturanyi bacu bo muri Republika ya Demokarasi ya Kongo basizwe heru n'ikirunga cya Nyiragongo. Abenshi muri bo bumva ikinyarwanda. Ijoro ryiza kuri mwese rero mwari kumwe nanjye Tuyishime Jado Office nakagaruka.